aka gace kavuze iki mu rugamba mwarwanaga n'ibyihebe uyu munsi muravuga iki isi yose yose ubwira ko aka gace kandi y'abagizi ba nabi terroristi bahungabanije iyi ntara y'akaderado cyane cyane umucimbo wa Mbeya district ko indiri yabo uyu munsi twari bakuyemo ariho hakorerwaga ubucurabwenge bwabo bwo kuyoboza igihugu nk'uko bari barabyiyemeje ni ikintu gikomeye rero baba ku banyamozambique ubwabo nyirizina haba ku ngabo z'igihugu zagize uruhare mu guhangana n'abo bagizi ba nabi n'ikindi gikomeye no ku isi yose kuko ibyihebe ntibigira imipaka ejo biba biri aho ejo biri n'ahandi ni ikintu gikomeye rero kuri twe ikintu gikomeye ku banyamozambique nyirizina n'ikintu gikomeye kuri wari we wese ku muntu wari we wese ukunda amahoro kuko ibyihebe ntibitoranya nta n'ikintu binarwanira usibye kugira nabi gusa no kwica abantu